Nzamenya ahantu Fabiola aherereye uko byagenda kose. Ndaza kumubona uko byagenda kose. Biraza kunsaba imbaraga z'umubiri n'umutima n'amafaranga nyasohora, ariko ndaza kumubona. Ese ko ntuzi akanyana? Yuyi, mama, ndapfuye. Ngambwira. Icara, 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 icara. Niwe wakagombye kumufasha umwana, none utangiye no kumuca intege. Bigenze bite si? Simbabarira. Umutima igiye. Ngaho ihangane, ihangane. Ya miti wari warayikomeje? Yego. Kandi ibi byose nyine ni ukubera mama, kubera guhangayika no gukomeza. Ntabwo nongera. Umunsi wacu turi mu biki? Singambwira, sindi ibi ndabigenza ne koko? Eh? Ngaho ariko se uri mu biki? Wari urimo urajena n'umwana? Eh? Nyine ceceka, kereka imbabazi. Baha ikaze mwe bakunzi b'iyi filimi Inzira y'Umusaraba. Ishimutwa rya Fabiola ryakomeje guteza impagarara mu rugo rwa Rugema. Haba Mama Isimbi, haba Rugema ubwe, ndetse n'abandi bose. By'umwihariko Mama Isimbi we ntari kubasha no kwihangana, ndetse no kurya ntari kubasha no kurya. Ibitotsi ntibiza. Kuva aho yaboneye ruriya rwandiko rw'amaraso, agahinda ni kose, amarira arashoka ku matama. Mama Isimbi arakeka yuko murumuna we Fabiola yishwe na Cyusa. Ese mwe mukurikije uburyo mubona Cyusa, mubona yakica Fabiola? Ngaho mujye muri comment mutubwire, ndetse nkwibutsa wowe tugeranye kuri uyu munota, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho. Nurangiza ukande like, ujye no muri comment ugire ikintu tubwira. Ese ninde uri kugushimisha, cyangwa n'iki kiri kugushimisha muri iyi minsi aha iyi filime igeze? Icyo mbisabira ni ugutega amatwi, mugatera agatebe, tugasasanurira hamwe iyi filime Inzira y'Umusaraba, episode ya 79. Ngira ngo mwarabibonye ko Isimbi inda atwite yakuze, arakuriwe cyane. Hamwe n'ibyo rero, murabizi yuko iyo umubyeyi atwite akuriwe ahangayitse cyane, n'umwana bimugiraho ingaruka mu nda. Ngira ngo mwabonye ukuntu inda yamuriye ari iruhande rwa nyina ari kurira. Kuba nyina yari ari kurira kuriya byabaye nk'ubukunguzi ku mwana uri mu nda, bituma Isimbi nawe yiyumva nabi, birangira inda imuriye. Ariko nanone ngira ngo mwabibonye yuko nyirantambara kwihangana byamunaniye, arirukanka ararira. Rugema yacanganyikiwe, ari mu bibazo. Ese buriya mwebwe mbibarize, murabona atari igihe cyiza cyo kuba Rurangirwa na Iribagiza bakataka ndetse bagakubita ahababaza uwitwa Rugema? Njye niko mbibona. Umuntu witwa Rugema yacanganyikiwe kubera ikibazo cya Fabiola washimuswe. Ariko mbibutse yuko Rurangirwa ndetse na Iribagiza batazi yuko Fabiola yashimuswe, kubera ko Cyusa yabikoze mu buryo bwe, ndetse anabikora mu ibanga rikomeye cyane. Hagati aho ariko na Iribagiza ntarashaka gutobora ngo abe yavuga ibyamubayeho nyakuri. Mwibutsa wowe tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, kuba wakora subscribe, ugafungura inzogera, ndetse ukaba wajya no muri comment ukatubwira ikintu ukunda kurusha ibindi muri iyi filimi Inzira y'Umusaraba, cyangwa se umukinnyi w'iyi filimi Inzira y'Umusaraba ukunda kurusha abandi, umwandikemo aho ngaho muri comment. Niba utabasha no kuba wakandikamo, ube wajyamo wandike cyangwa se utangemo emoji z'umutima. Ibyo turabishima, ni inkunga kuri twebwe. Ndetse wibuke na like. Ibibagizo nshuti yanjye, ibyo nkugira sinkurusha. Umuryango wawe warambabaje, ariko uyu munsi ndavuga byose. Ubwiza ukuri musaza wawe, nukuri kurakiza umutima wawe. Cyusa nawe amenye iby'ukuri, ibyo bikure mu mwijima wose. Rugema mu muryango wawe bari baranyanze, ndabihamya, ariko sinzaceceka. Mu by'ukuri ndabivuga byose kugira ngo ubohoke. Ubwo umwijima wahishe byose, umucyo uzutamurikire. Ndaguhamagarira kuvuga ukuri, kuko ukuri kurakiza imitima. Ubwiza ukuri musaza wawe, ukuri kurakiza umutima wawe. Cyusa nawe amenye iby'ukuri, ibyo bikure mu mwijima wose. Ubwiza ukuri musaza wawe. Ivuga byose kugira ngo ubohoke. Ubwo umwijima wahishe byose, umucuzi utamurikire. Ndaguhamagarira kuvuga ukuri, kuko ukuri kurakiza imitima. Ubwiza ukuri musaza wawe, n'ukuri kurakiza umutima wawe. Cyusa nawe amenya iby'ukuri, ibyo bikure mu mwijima wose. Ubwiza ukuri musaza wawe, n'ukuri kurakiza umutima wawe. Cyusa nawe amenya iby'ukuri, ibyo bikure mu mwijima wose. Nshuti yanjye, ihangya ntubwire Cyusa n'ukuri kurema isoni. Rugemana ibyabo birarangiye, ariko ukuri kwiyobora imbere.